imenyesha icyo nkwiye gukora mbese hari ukuntu imana yangiza abandi batazi nicyo navuga ndumva ari byo bintu ni byinshi navuga ariko muri uru rugendo rwo kwiga ni urugendo rutoroshye buriya n'iyo waba uri umukire bwawe kwiga biravuze uko waba uri kose niyo waba ujya kwiga barishyuye niyo waba ujya kwiga utaha buri munsi niyo waba ujya kwiga babura iki kwiga biravuze ariko ndashima imana pe ndabona ko hari ukuntu imana yabigenje kandi nabibona ngiye ntangira kwiga gusa si ukumwana ariko ntikeye mvugisha ukuri ni kera kuko ngiye kubara igihe utangiye kwiga nashyiramo na materineri kandi materineri abana benshi ntibabibona gusa wenda ngo mama yaba azigenda atangiye gusa ni muri za 90 cyangwa niba atari buri ndumva ari aho muri 90 muri iyo myaka sinzi 98 ndumva yari ariko urumva ko si kera kandi si yavuye ariko uko natangiye urebye ukuntu umuntu atangira kwiga ntabwo aba azi ko azagera hari abatangira umwaka umwe bagapfa hari abatangira umunsi bagapfa hari igihe twavuye ku ishuri niga muri materineri narakubaganaga ariko ukagira n'utuntu two kubeshya ukuntu tuva ku ishuri ndi n'abana batatu umwe aramuzi papiyante n'umwana witwa joyeze ageze ahantu naje gusanga nayo bafitanye isano tuvuye ku ishuri turi kumwe n'akandi kana ndabashuka ngo mwambuke ntabizi ntari kubyitaho mbashutse ngo bambuke ya modoka ihita iza ihita ikubita umwe muri bo wari wagiye mbere njye na joyeze turasiga ako urumva ko urugendo rwe rwarangiye yeye ako kanya urumva ko sitajya mbamo sijya mwibagirwa barabibuka ko uwo mwana nyine urumva twari bato aho sijya nibagirwa uwo mwana ko yapfa ari twe tumubwiye ngo ntiyambuke kandi nari materineri ngiye ngo nari maze nk'icyumweru nyine ariko sijya mwibagirwa ukuntu yapfuye ari imodoka imugonze ariko urumva icyo nshaka kubabwira ni uko twatangiye urugendo si uko twese twarurangije urumva nk'uwo yapfuye ataramara n'ukwezi yiga hari n'uwo pfuye tumaze umwaka n'uwo pfuye tumaze imyaka ariko igihe cyose n'imbaraga z'imana